mu bantu. Kera habayeho abana babiri, umukobwa akitwa Karabo, umuhungu akitwa Kagabo. Kagabo yari muto kuri Karabo. Iwabo bari baturiye ishyamba. Iryo shyamba ryabagamo inyamaswa yitwa Bakame, ikaba n'inshuti yabo magara. Yakundaga kubafasha gutashya, barangiza ikabaherekeza, ikabarenza ishyamba, hanyuma ikagaruka. Ibyo biba igihe kirekire kugera ubwo Bakame yifuje kujyana nabo ngo bibanire. Umunsi umwe ba bana baza gutashya, Bakame ibabonye iribwira iti uyu munsi ntibancika, ndatahana nabo. Karabo na Kagabo bayikubise amaso barishima, barayihobera. Ibasaba ko bakwijyanira. Mu gihe bakibitekerezaho imvura ibiraguye, bajya kugama. Bambuka umugezi biroha mu buvumo, basanganirwa n'impyisi. Impyisi ikubise amaso Bakame n'abana, ariyamirira ati murakaza neza mboga zizanye. Bakame isubiza Warupyisi iti ngo zizana, uzi ukuntu uyu muhigo wanduhije? Yungamo iti kandi bihehe njya mbona uzaba barihima. Ubwo se ko uyu muhigo nawukuzaniye ngira ngo twumvikane uko dukwiye kubana, ku buryo igihe uzaba nta kintu waramuye nzajya ngufasha guhiga, none nundya uraba wungutse iki ko n'ubundi uzongera ugasonza? Warupyisi ibaza Bakame iti none uragira ngo tubigenze dute? Bakame iti aho twambukiye nahabonye igiti cy'ipapayi, ndagira ngo umfashe dusarure amapapayi nabonye yeze ndi burye, ubwo nawe uri bube wica isari. Warupyisi iti waretse se nkaba nsamuye aka gato, umukuru nkaza kumwikuza nyuma. Abana babyumvise barushaho kugira ubwoba. Bakame ibwira Warupyisi iti hangane dore imvura irahise, ahubwo reka tugende umfashe gusoroma ayo mapapayi turire rimwe. Warupyisi iti none se ko ntazi kurira ibiti ndakumarira iki? Bakame iti ntacyo bitwaye, turifashisha umwe muri aba bana. Warupyisi, Bakame n'abana barasohoka berekeza iruhande rwa wa mugezi wari wuzuye. Bakame ibwira Kagabo itambukira kuri kiriya kiraro, wurire kiriya giti cy'ipapayi, nugerayo ndakubwira ikindi uri bukore. Irahindukira ibwira Warupyisi iti nawe ugiye guhagarara muri ariya mazi, uriya mwana natera ipapayi wowe uyikubita umutwe nk'utera umupira ingereho. Bakame ikimara kuvuga ityo, Warupyisi yihutira kujya guhagarara mu mazi itabanje kubitekerezaho. Yikubita mu mazi imira nkeri, irashya imigeri ihita ipfa. Bakame yiterera hejuru iti manukire dutahe Kaga, Warupyisi yapfuye. Bakame ijyana n'abana, nuko ibana n'abantu gutyo